Umudogiteri yagize ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, hanyuma amujyana kwa muganga. Hashize igihe yumva yakize ashaka gutaha ngo asubire mu kazi. Bamukoreye isuzuma ngo barebe niba yarakize bati umuntu urwaye umutwe wamuha uwuhe muti? Ati paracetamol. Bahita bibwira ko ashobora kuba yakize. Barongera bati ese haje urwaye umwijima? Ati namwandikira buji. Nawe nabyanze nkamwandikira itoroshi. Yakomeza kuremba. Amwohereza mu electrogaze.